wundi muvugana. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku gihombo, gukomereka ndetse n'inzira yo gukira. Reka dutangirire ku mujura. Turasoma muri Yohana 10:10 ayaho aho ijambo ry'Imana rivuga ngo umujura ntaba no kurimbura. Iyo turebye wenda duhereye ku cyigisho cy'ejo, ibyo twabonye mu buzima bwacu cyangwa se ibyo twahombye mu muryango, usanga ari byo Satani yatwibye. Satani yatwibye ibintu byinshi bitandukanye ku buryo ibyo Imana yari yarateganije kuva kera ko bizabaho mu buzima bwacu bitigeze bitubaho. Wenda wakwibaza ngo ni ibihe? Hari ibyo twahombye bigaragara ko umuntu yaciyemo mu buzima. Twahombye abantu, duhomba ababyeyi, duhomba amazu, duhomba amasambu, duhomba ibintu byinshi cyane. Noneho ibyo ni ibyo umuntu yakoraho bifatika avuga ati ibi ni ibintu nahombye mu buzima aho naciye hose cyangwa se ubuzima nanyuzemo. Ariko noneho hari ikindi Satani yakoze gikomeye cyane cyo kutwiba iby'imbere mu mutima. Iyo umuntu amaze kubura biriya byose, yarabuze amahoro mu muryango, akabura agaciro, akabura urukundo, hari ibyo Satani aba atwambuye. Mu yandi magambo aba atwambuye n'ubundi urukundo, kunanirwa kurutanga no kurwakira. Aba atwambuye amahoro y'umutima, kumva ufite agaciro, atwambura kwemerwa, atwambura kumva wiyakiriye, cyangwa se mu ijambo rimwe ukiyaminiya kubera ibintu umuntu yanyuzemo. Satani agenda atwiba ku buryo noneho ibyo byose twagiye tubura mu buryo bw'umubiri, mu bigaragara, hanyuma noneho mu buryo bw'amarangamutima, dukomeza kwibukiranya ko n'ubundi ari kwa kundi nyine umuntu agizwe n'ibice bitatu: igice cy'umubiri, igice cy'amarangamutima n'igice cy'umwuka. Rero ubwo Satani yagiye atwiba, yumva muri we nta cyizere yifitiye. Abandi bumva bafite urwikekwe, abandi bumva batizewe mu buzima, abantu bumva badakunzwe, barobanuwe, abandi bumva bafite ipfunwe, abandi bumva bafite ubwigunge kubera ibintu Satani yatwibye. Ariko umwe muri Yohana 10:10 noneho b yaho baravuga ngo ariko ngeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse bwinshi. Iyi Mana yacu rero ishobora cyane kongera kuducungurira iyi mibabaro, tukongera tukaba bashyashya, kubera ko yo niyo ntego, niwo mugambi wayo. Ni handi twavuze ngo haracyari ibyiringiro mu ruhare. N'ubu rero haracyari ibyiringiro ko Imana ishobora gucungura ibyo byose twabuze, twahombye mu buzima bwacu bwa buri munsi, tukongera tukaba bashya. Iyo tumaze rero kumva ukuntu ibi byose twaciyemo, ibihombo twanyuzemo, byaba ibifatika, byaba ibidafatika, ntabwo twabibuze mu muryango gusa, twabibuze muri sosiyete, tubibura ahantu hose, tubibura aho dusengera, aho twakuriye, ahantu hose twanyuze twagiye tubura iby'ingenzi twari dukeneye. Ibyo rero ntabwo bigenda gutyo ngo bitambuke. Nubwo waba uri umukristo uvuga uti nta kibazo narakijijwe, ahubwo bifite ikintu bigenda bigakora mu buzima bw'umuntu, bigatera umubabaro. Kandi uyu mubabaro niwo tugiye kureba, ariko kandi ni umubabaro imbere y'Imana y'urukundo. Tugiye kureba imibabaro y'abantu n'Imana y'urukundo. Rero ibyo twanyuze byose bituma tutagirira Imana icyizere. Hakabaho ingaruka z'imibabaro ku mibanire yacu n'Imana. Nubwo akenshi tuvuga ngo nta kibazo, twarakijijwe, tugakunda Imana, ariko iyo umuntu akomeretse inshuro nyinshi abigarura ku Mana.
ariho bigaruka ugashidikanya ko ukagira ugushidikanya ko mu mutima ariko tudasohora, tutagaragaza, tutavuga kenshi na kenshi, tukiyoberanya, reka mbivuge mu magambo meza, tugashyiraho akantu kameze nka masike. Hari ukuntu ziriya masike n'imipira cyangwa bafana imipira agashyiraho masike ntubone umuntu. Natwe rero twishyiraho masike iseka kandi imbere turira kubera ibyo twanyuzemo. Ariko impamvu y'iyo masike nta yindi, ni handi uba uvuga uti ndi umukristo, reka ne kwerekana umubabaro, reka ne kwerekana ko nababaye, reka ne kwerekana ko nababaye, reka ne kwerekana ko mbabaye, umuntu akarenzaho. Muzabibona niyo umuntu apfushije ukuntu tumubwira ngo ntimukababare nk'abandi batagira ibyiringiro. Bituma tubaho nk'aho byose ari byiza mu gihe imbere mu mutima hari umubabaro mwinshi no gushidikanya bidafite. Ibi bituma turushaho rero kumva ko turi twenyine, tukigunga inshuro nyinshi. Abantu benshi rero bagiye bahura n'ingorane no muri Bibiliya, barimo na Yohana. Yagize ingorane arangije yibaza ku Mana. Ntabwo byamworoheye kumva ko kwibuka ko Imana ari nziza, Imana yayihanuye, Imana yayibatije, ahubwo ubwo yari ari mu nzu y'imbohe umunyururu umaze kumurya, yaribajije ati ariko Mana ni wowe Mesiya cyangwa dutegereze? Ariko Mana ni wowe Mesiya cyangwa dutegereze undi? Bivuze ngo umuntu wese iyo ageze mu kibazo nta kindi kintu kimubaho, ahubwo ikibazo cyose atagishyira ku Mana. Yewe rimwe na rimwe ahubwo hari n'igihe umuntu wumva Imana atari umunyakuri. Rimwe na rimwe mu buzima ntabwo bavutse nkanjye, rimwe na rimwe wumva ko n'Imana ari umugome. Rimwe na rimwe ukumva ko ari nawe nyirabayazana y'imibabaro yacu. Uzasanga akenshi tunavuga yuko ibigerageza ari agasabune. Ibyo rero bituma umuntu yumva ko ntacyo bitwaye nyine ko turi mu gasabune. Rimwe na rimwe umuntu akumva Imana ni inyantege nke kubera ko idahagarika ibibi cyangwa abanyabyaha bakora ibibi. Imana ntacyo yitaho. Ibi kenshi rero tugira gushidikanya mu buzima bwacu, tukagira ibibazo twibaza mu bibazo bya buri munsi. Rimwe na rimwe umuntu aribaza ngo mbese ibibaho byose ku isi bibaho kubera ko Imana ibishaka? Umuntu yasubiza ngo yego cyangwa se oya bitewe n'impamvu. Undi akibaza niba Imana ari urukundo, kuki yemera ko inzirakarengane zibabazwa? Ibyo ni ibibazo umuntu yibaza iyo akomeretse. Ariko ukuri ni uko Imana ni inyakuri kandi yemera ubutabera, ahubwo Imana igira ubutabera. Imana ni nziza kandi ibaho byose si ubushake bwayo, kuko imwe mu mpano ikomeye Imana yahaye umuntu ni uburenganzira bwo guhitamo. Hari ibintu byinshi tubamo kubera ingaruka z'ibyo twanyuzemo cyangwa se iby'abacu banyuzemo, bikatugiraho ingaruka. Amahitamo y'abantu akatugiraho ingaruka mbi, cyangwa se amahitamo yacu ubwacu akatugiraho ingaruka mbi, bigatuma hari ibyo duhura nabyo. Wenda nk'urugero, mugasanga niba turi ahantu muri sare mukateramo igisasu kikaduhitana, birumvikana ko kidahitana umwe wenyine, gihitana abari muri sare bose. Ibyo rero ziba ari ingaruka z'uko umuntu ahisemo nabi, noneho bikagera kuri twebwe. Hari ibibazo byinshi. Imana ni nziza, ariko ibibazo byose bitubaho ntabwo ari ubushake bwayo, kubera ko nyine kuba Imana imenya ibigiye kubaho no kureka bikaba ntibivuga ko ari ubushake bwayo. Imana ni inyembaraga kandi ishobora byose, ariko ntabwo yakwambura umuntu uburenganzira bwo guhitamo yamuhaye. Niyo mpamvu ari urukundo. Mu rukundo rwayo bingana no kuba yaraduhaye uburenganzira bwo guhitamo. Kandi murabizi neza namwe ko hari umunsi w'urubanza.
kandi murabizi neza namwe ko hari umunsi w'urubanza. Ntabwo uyu munsi ari bwo yahititse baho abanyabyaha kugira ngo tugubwe neza. Imana ni urukundo kandi yuzuye impuhwe nyinshi, ibabazwa cyane n'inzirakarengane. Ikindi, Imana irababara iyo habuze utabara cyane, iyo umuntu wayo ari kubabara. Ariko Imana kandi icungura imibabaro. Ibyo wakwibaza byose, Imana icungura imibabaro. Amahitamo yacu ashobora kutujyana habi, cyangwa amahitamo y'abandi akatujyana habi, ariko Imana icungura imibabaro yacu. Wakwibaza ngo ni gute umubabaro ushobora gucungurwamo ibyiza aho gukomeza kuba igihombo kuri twe? Icya mbere ni ukwakira impuhwe z'Imana, ukumva ko Imana atari nyirabayazana y'ibyo ducamo. Humura, kwizera kwacu nubwo kunyeganyezwa, ariko kuzakomezwa, kurakomezwa. Imana ntabwo ari nyirabayazana y'imibabaro yacu, ahubwo ibabarana natwe iyo tubabaye. Yigirire icyo cyizere. Ibyo wanyuzemo byose, byakubabaje byose, iracyadukunda. Nubwo hari ibyakubayeho ikabimenya, iratuburira, ariko hari n'abiburira ntibemere, bakaduhemukira, bakatugirira nabi, bagahitamo ibintu bibi byo kudukorera. Kubera ko Imana yaduhaye uburenganzira bwo guhitamo, itadufata ku ngufu ngo ituvane, bikatugiraho ingaruka mbi. Uzarebe iyo uri gufungura nka televiziyo ukuntu dukoresha telekomande. Waba ugiye kureba amashene uhinduranya na telekomande. Ntabwo ari uko Imana rero yaturemye. Imana yaturemye mu buryo duhitamo, ukihitiramo icyo ushaka. Ntabwo yahisemo ku buryo ngo umuntu najya gutuka icyo ushaka. Ntabwo yahisemo ku buryo ngo umuntu najya gutukana ngo imubumbe umunwa. Ntabwo yahisemo ko umuntu najya gukora icyaha ihita igira ukundi kuntu ibigenze ngo imugire mwiza, amaboko asagagare ntakubite umuntu. Oya, ahubwo urukundo rwayo yatwemereye guhitamo, ariko abantu benshi bahitamo nabi, bikatugiraho ingaruka. Ubu mpisemo nabi, hari ikintu nahitamo nabi kikagira ingaruka ku mwana wanjye. Twige guhitamo neza, twongere tugirire Imana icyizere. Imana siyo nyirabayazana y'ibibazo byose ducamo, ahubwo ibasha kubicungura. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, nkagira impano yo guhanura ndetse nkabasha gukora n'ibitangaza, kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene, nkaba nakwitanga n'ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singira urukundo ntacyo naba ndicyo nta nicyo byamarira. Ariko singira urukundo ntacyo naba ndicyo nta nicyo byamarira. Urukundo rurihangana rukagira neza, ntirugira ishyari ndetse ntirutekereza ikibi ku bantu. Wakwibaza uti ni ibiki nanyuzemo bituma nshidikanya ku Mana? Se waba wumva hari ibirego urega Imana? Ufata umwanya muto utumire Yesu mu rugendo rw'imibabaro yawe, niwe ubasha gucungura imibabaro yawe. Ntabwo nakwirengagiza ko ibi byose bitera umutima ukomeretse. Twakomeje kubivuga, ntabwo byari mu mugambi w'Imana. Imana yari yarateguye yuko tuzabaho neza mu muryango, muri sosiyete, mu byaremwe, ahantu hose, aho dusengera, aho tunyura. Mwibuke ko icyaha aricyo cyazanye gukomereka. Umuntu yaracumuye, ingaruka iba gukomereka. Icyaha kimaze kwinjira muri sosiyete no mu byaremwe, habonetsemo ibibi byinshi bikomeretsa imitima yacu, aho usanga umuntu abaho akomeretse mu buryo nawe hari igihe akomeretse mu buryo nawe hari igihe. Hari umuntu wampaye ubuhamya ambwira ngo ajya abyuka ngo akumva ngo arashaka kurakara, cyangwa se ngo akabyuka akumva arashaka kuvuga nabi. Kubera iki? Ni ibikomere biba byaribitse, cyangwa akumva afite umunabi ngo atazi icyawuteye. Ni ibikomere biba byaribitemo uwo munabi. Wenda twareba bimwe mu buryo bubi bw'uko umuntu yitwara iyo akomeretse. Hari igihe umuntu acira abandi urubanza. Iteka iyo wakomerekejwe n'abagore, wumva abagore bose ari babi. Gufata ibyemezo bikaze,
sinzongere kwizera abantu bo mu bwoko bikaze, sinzongere kwizera abantu bo mu bwoko runaka, nta muntu w'igitsina gore nzongera kwibwira ibyanjye, sinzongera kwizera ko nzabona ibyiza mu buzima ntazakubitika, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rimwe na rimwe ibikomere bizana n'imyemerere igoramye, ibikomere bizana n'imyemerere igoramye, ariko umuntu ntabimenya, ariko hari ibyo yibwira mu mutima we, ukumva aravuze ngo ndabizi n'ubundi nzahora ntotezwa, kuko n'ubundi abishoboye nibo baremewe kubaho. Abagabo bose ni ibikoko. Umuryango wanjye narabibonye, narakubwiye ngo ujye ubaho udateza icyiza ku bantu. Kubera iki? Kubera ko ibintu byose yanyuzemo byatumye abona ko ntawo kwizerwa uhari. Amagambo nk'ayo ngayo abantu bagenderaho bakayagira nka prinsipe z'ubuzima ngo zibafasha, ariko akenshi na kenshi ngo biterwa n'ibikomere, kenshi na kenshi ngo biterwa n'ibikomere. Abantu benshi rero bagiye bakubitika bagahura n'ibikomere, hari igihe ugikubitika, ikintu cya mbere ukora umera nk'aho waguye ikinya, ukavuga utoya ibi ngibi ntabwo ari byo, ukabihakana, ukavuga utoya ibyo ndi kumva ibi ngibi ntabwo ari byo, ukabihakana, ukavuga utoya ibyo ndi kumva si byo, ibyo ndi kubona si byo. Icyo ni igice umuntu ajya abamo igihe runaka, gishobora kumara umwaka, gishobora kumara ukwezi, gishobora kumara imyaka myinshi cyane, ugikubititse ucyumva uri mu kinya uvuga utoya ibyo nabonye ndi mu n'uburakari, agahora ashakisha impamvu z'ibyabaye, agahorana ubwoba, agahorana guhangayika, ibyo bigahora bimugenga ubuzima bwe bwose. Noneho aho ngaho yahava amaze kumva uburakari noneho akigunga, agatangira kuvuga ngo ni njye wabiteye. Iyo ibi bintu ntabigenza gutya, rimwe na rimwe ukumva ufite ipfunwe, ukumva abantu bose barakwanga, uba wenyine, ukazinukwa abantu, ukumva ibintu byose birakubihiye. Rero abantu benshi bahora aho ngaho mu bikomere, ariko benshi bahora aho ngaho mu bikomere, ariko ntamenye ikiri kumubaho, akajya gusa agenda akaririmba, ariko yamara kuririmba akumva ntiyizera abantu, yamara gusenga akumva uburakari, hari abantu yanga, kumva umujinya, akumva ipfunwe, akumva hari ibintu atagomba kuba yarakoze, bamagorwa, agakomeza avuga ati n'ubundi ndabizi, niba bagwa hahandi bavuga ngo n'ubundi se nagirane, ndabizi ko nzakomeza gukomereka, ndabizi reka ko umuryango wavumwe, n'ubundi hasi nari kuhagira umugisha, ndabizi nari ngatangaye noneho mbonye unkunda, akaguma aho ngaho. Ariko iyo wemereye Imana ikagira ikintu ukora mu buzima bwawe, wongera kubaka imibanire mishya n'abantu, ukongera ukagira imbaraga nshya, ukongera ukagira uburyo bushya bwo kubaho, ukongera ukagira icyizere cyo kubaho, ukongera kumva wakiriwe, ukongera kumva uremewe, nibwo noneho ibyo byose iyo bibaye nibwo utenda ugafasha abandi. Iyo rero byagenze gutyo ushobora guhinduka umutsinzi, ukajya ugenda utanga ubuhamya bw'ibyo wanyuzemo kugira ngo noneho n'abandi bagakira. Wakwibaza ngo ndabigenza gute kugira ngo noneho mbashe gukira? Nta kindi, ni ukwemera kukomeretse, ukabivuga ndetse ugasohora amarangamutima yawe. Ni ukubyemera, ukemera n'icyo byagutwaye, ukabivuga, ugasohora n'amarangamutima. Amarangamutima harimo uburakari, harimo amarira, harimo byose, ntiwijijishe ahubwo ukabirekura. Inzitizi aho zigiye zituma umuntu adakira ni ukutizera. Inzitizi aho zigiye zituma umuntu adakira ni ukutizera abandi, kwihagararaho, umuco, ubujiji bwo kutumva ko Imana ibyemera, no kudasobanukirwa neza ko Imana ibiha agaciro, cyangwa se wa muco wa Kinyarwanda ngo uhishe mu nda imbwa ntizimba. Hari ibimenyetso byo gukomereka wiyumviseho? Hari imyemerere se itokowe cyangwa igoramye wagize witahuyeho? Fata umwanya ubitekerezeho neza, wumve aho waciye. Ese ujya ubyuka ukumva urarakaye, cyakubayeho? Fata umwanya ubitekerezeho neza, ubundi dufata akanya ko kongera kubiha Imana. Ushake n'umuntu wo kwizerwa wabwira, usohora umubabaro wawe, usohora amarangamutima.
nziza rero ngufitiye ni uko Imana ikiza imibabaro. Tugiye kuva ku gisubizo cy'Imana noneho ku mibabaro y'abantu. Imana noneho ku mibabaro y'abantu. Uze gusoma muri Yesaya 53 umurongo wa 4 kugera kwa 5. Intimba zacu nizo yishyizeho n'ibindi n'ibindi. Turabizi twese ko Yesu ari twikorera ibyaha byacu. Dufite ubwo buhamya bw'abantu benshi ntibari mu bubata bw'ibyaha bukomeye, ariko bagakizwa bamenya ko Yesu ari we mwami n'umukiza, bagakira ibyaha kandi bakamererwa neza. Nta cyaha na kimwe umwami Yesu atishyizeho ku musaraba ntacyo atababarira. Ingorane ni ukomeza kuremererwa n'ibyaha kandi Yesu yarabyikoreye, era ibikomere. Icyiza bifasha kubyihana kugira ngo ubashe gukira igikomere watewe n'icyaha icyo ari cyo cyose. Icyaha ntabwo ari ukwica gusa ngo uvuge uti sinica, sindoga, sinsambana. N'urwango rutera ibikomere, n'umujinya utera ibikomere, no kubeshyera abandi bitera ibikomere, umujinya utera ibikomere, no kubeshyera abandi bitera ibikomere. Ibintu bigiye bitandukanye, gutukana bitera ibikomere. Ibyo byose rero bisaba kubyihana kugira ngo wongere ukire ibikomere watewe n'ibyaha. Ariko kandi nanone Yesu niwe wikorera imibabaro yacu. Imana ntabwo itanga igisubizo cy'igice cyo kumwara ku mwana w'umuntu. Uwishyizeho ibyaha ni nawe wishyizeho intimba, ni nawe wishyizeho agahinda, niwe wishyizeho umubabaro, niwe wishyizeho kwiheba, ishavu, gukomereka kose yababaye kugira ngo yikorere ibyaha n'imibabaro yacu. Ibasha kumva kugambanirwa no kugirirwa nabi wagiriwe n'abantu wari wagiriye icyizere. Urabizi ibyo, Kristo nawe arabizi. Urabizi neza ko yagambaniwe na Yuda kandi yari umwe mu ntumwa ze. Yagambaniwe na Yuda kandi yari umwe mu ntumwa ze, yari umwe mu bigishwa be. Azi rero kugirirwa nabi binyuze mu kugambanirwa. Yesu azi uburibwe bw'umubiri. Ushobora kuba waragize igikomere cy'uburibwe bw'umubiri, umubabaro w'uburwayi bw'igihe kirekire, inkoni se kuko no gukubitwa nabyo bibaho, bw'igihe kirekire, inkoni se kuko no gukubitwa nabyo bibaho, n'ibindi bigiye bitandukanye byo ku mubiri. Kristo nawe arabizi kuko yarakubiswe cyane bikomeye. Kwangwa na leta, kwangwa n'idini na rubanda, nabyo murabizi. Nabambwe yavugwaga na buri wese kuri Kristo. Isoni ku karubanda Kristo yabasha kubyumva. Hari ibintu byinshi cyane Kristo yanyuzemo yabasha kumva. Reka umwemerere, ubimuhe, umubwire ngo Data, dore ngibi binduhije, dore ngibi bimvunnye, dore umubabaro mfite w'igihe, dore ngibi bimvunnye, dore umubabaro mfite w'igihe kirekire kandi w'ibice byose. Mwami nyakira, kuko nta kintu na kimwe atabasha kumva. Imana icyiza cyayo iduha ingurane. Iyo uyihaye umutima ugucira urubanza, iyo uyihaye umubabaro utewe n'ibyagukomerekeje, iguha gukira, komorwa n'umunezero. Iyo uyihaye imivumo wavumwe mu buzima, nabyo byagukomerekeje, ukavuga uti ibi bintu biri kumbaho byatewe n'ijambo Data yambwiye, naritewe n'ijambo masenge yambwiye, naritewe n'ijambo masenge yanyatuyeho. Ibyo byose nabyo tubiha Imana. Imana ikaduha ingurane, ikaduha umugisha. Iyo tuyihaye kwiheba bitewe n'ibyo twanyuzemo, Kristo aduha ibyiringiro. Yaduhaye ubwigunge, aduha inshuti ndetse n'umuryango. Ushobora kuyiha ipfunwe, ubwigunge, aduha inshuti ndetse n'umuryango. Ushobora kuyiha ipfunwe, ikimwaro, isoni, yongera kuguha ishema n'icyubahiro. Ndetse n'iyo uyihaye kwisuzugura, wongera kumva iguhaye kwema, iguhaye ishema. Kwangwa no gutabwa, iyo ubitanze nabyo yongera kuguha kwemerwa no kwakira no kwiyakira bundi we. Byose ibasha kuguha ingurane. Tujya tubona abantu bagiye banyura mu bikomere byinshi. Dufite ubuhamya bwinshi bw'ibikomere abantu bagiye banyuzaramo ndetse natwe ubwacu, ariko bikarangira wemye, bikarangira Imana ibikuruhuye, ukongera ukema, ukajya ubivuga kugira ngo bifashe abandi, ariko ntube uko byaguhetamishije, kuko Kristo abasha kwakira cyane imibabaro yacu twanyuzemo.
abahuye n'imibabaro iyo ari yo yose, dore inama no gukomeza inama twabagira ni inama yo gukomeza kuremererwa nayo, ahubwo be gukomeza kuremererwa n'ibyababayeho, ahubwo bemere kwibirekurira Yesu. Akenshi abantu bafata imibabaro akavuga ati ibi ntago mbitanga, ibi ni ibyanjye nta n'uwabasha kubi, ariko Kristo arabishoboye. Ibyo waba warahuyeho nabyo byose mu buzima bwawe, Kristo arabishoboye. Reka ukore uru rugendo wenyine, nubwo wenda waba warangije kumva izi audio, ushobora gufata umwanya wawe uri wenyine wo gusenga, ukabwira Imana uti Mana, dore ibintu nitahuyeho, dore uko niyumva, numva ntishimye, numva mbabaye, numva intimba, kandi ngerageza kubihisha. Muzabibona abantu benshi cyane cyane iwacu mu kirokore bahorana umujinya, ibintu by'Imana byose akabizanamo umujinya. Nta kindi kintu kiba kibitera, ni ibiba byaramubayeho nawe abikora atabizi. Ibintu byose akumva afite umujinya, yabwira abantu nabi, bakerewe yabashibura. Noneho rimwe na rimwe umuntu akagira ngo ni ifuhe ry'Umwuka Wera, ahubwo hari ibintu byamubayeho mu buzima, hari uko se yitwaraga cyangwa nyina byamukurikiranye bituma ataba umugwaneza. Kubera ko no mu nzu y'Imana umuntu ashobora kuba umugwaneza bigashoboka, ariko kubera ko twagiye tubunyura mu buzima butandukanye, mwarakubwira ati utababwiye nabi abagaba ntibakumva, ndabizi. Kubera iki wabwiye nabi abagaba ntibakumva, ndabizi. Kubera iki nabo nabwo bafite ukundi kuntu bameze kubera ibyo baciyemo, ariko ibi byose birakira, umuntu akongera kuba umugwaneza. Kora iyi nzira, gerageza ufate umwanya uri wenyine usenge, guta Imana nje imbere yawe. Ntusenge ya masengesho avuga ngo gitare cy'inganzamarumbo, ngo ubwugamo bw'umugaru usamba itarumba, oya. Uvuga uganira nk'uko uganira n'umuntu iyo uhuye n'ikibazo, ukavuga uti ngwino nkubwire ibintu bimbayeho. N'Imana uyibwire gutyo, ibwiye ngo Mana ngwino nkubwire. Nibiba ngombwa uzashake n'umwanya bikorere inyigo, byandika ahantu, uvuga uti dore ibintu ndi kwitahuraho iwacu nahuye nabyo, reba mu buzima njye kure ibintu nahuye nabyo. Numara kubitahura ubyanditse, ufata akanya kawe ubyereka Imana, wibwire ngo Mana dore ibyo nahuye nabyo. Uzafata akandi kanya ubicagagure, mu kubica ubyatureho andi magambo, uvuga uti Mana ibi bintu ndashaka kumpa ingurane yabyo. Uri kubica, ndifuza yuko umpa ibindi bintu bishyashya. Hari agahinda wahaha ibyishimo, aya marira wahashyira ibitwenge. Ugenda ubica ubyaturaho andi magambo, ubwira Imana, usaba Imana ngo iguhe ingurane. Byose birashoboka, turabahamya bo kubihamya. Yesu aguha umugisha. Reka dusenge Imana. Mana ngwino tukubwire uko twumva tumerewe. Hari ibizamuka mu mutima wacu, tukumva turabihiwe, tukumva twarira, tukumva intimba, tukumva amaganya, tukibaza ngo kubera iki. Umuririmbyi we yaravuze ngo kuki wabyemeye Mana Nyagasani, iby'akababaro nk'ibi ni ukubera iki ni ukubera iki wabyemeye. Ariko turaje kugira ngo utumare umubabaro, turaje kugira ngo utumare intimba, turaje kugira ngo umurike ahatabona, ukuremo biriya byose byatubabaje, byadukomerekeje mu buzima, kugira ngo Mwami uduhindure, uduhe ingurane, tubashe kongera kwema, tubashe kongera kubaho tunezerewe, tubashe kongera kuba abagwaneza, tubashe kongera gutanga urukundo no kurwakira, tubashe guha abandi agaciro no kumva natwe tugafite. Ni byinshi twavuga, ariko urabishoboye kandi urabizi kandi urabyumva. Tuguhaye ibya buri wese uri hano uri kumva iki kiganiro, Mwami ngo ugire ikintu bikoraho. Urakoze Yesu, urakoze Mesiya. Icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose. Icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose. Amen.
ingoma icuraburindi mwami Yesu.